Tenga kwitenga ni ijambo ry'igiswahili ni kujitenga kwishira ku ruhande iyo umuntu yarasanzwe ari mu mustari guke wenyine akitenga akikura muri wa murongo ariko agenderamo hamwe nabandi akaja ku ruhande agakuramo bateri bamuhamagara ndicemo kujya bayitenze no twe tukazaga kaza kumubwiraga ngo witenze akagira ngo kabwiraga abandi kabwira abandi ngo mwabonye kuri yayitenze ndimwongere kwemera ko bahameza kuko hari igihe agenda ari umuyobozi wabo yitenga ari umuyobozi wabo tukaza kubwira abantu basigaye yarayoboye ngo uyu muntu warubari imbere yaritenze ndakimukiri kumwe inzira timo mukurikire kubera ko n'ubundi byose ni bibiri niba pasteri yari hari reka dutange urwo rugero rwumvikana niba pasteri yari hari imbere y'abantu agasambana ubwo ababwiye abakristo bose ngo mundebereho ibyo nkora ibyo namwe muzoza muko no guhugura harandisha guhana no guhugura hari ahantu ntigize nsengera turi kumwe namwe ya numva umuntu aravuze ngo na washa mufite bwo gutesha ndamwibuka uriya muntu riri ajambo yavuze mwaryakire gute nibijya abantu bazasoma bibiliya kuri iyo wasoma bibiliya ni wowe ubihaye ibwira kandi ibihaye kubwira ngo kwanza wowe uhindukeho hanyuma ubibwire n'abandi ntabwo nta hantu bibiliya izivuga ngo ibi ngibi n'iby'abapasiteri ibi n'iby'ababishopu ibi n'iby'abapotere ibi ni apotere ni uzobwiriza aha ijambo rivuga ngo uteshe uhane uhugure n'iryo umuntu urisomye uwarisomye akarihabwa akaribwiriza uribwiriza urisomye gutya kandi dutesha dukoresheje ibyanditswe ngo uteshe uhane uhugure Pawulo yabwiye Timoteyo wagize ngo nijye abapasiteri gusa ryo kutubwira nawe nuvana urisome nubona umuntu wagenda nabo umuteshe umuhugure unamuhane bibiliya yose ibayeho gusa kugira ngo duteshe iduhane iduhugure ubushize mbere ugakurikirana videwo yanyu numva hari amakanisa menshi mwagiye muhagarika hari abapasiteri mwagiye mutenga hari aba evangeliste hari abakristu ubwo bubasha mubuhabwa nandi noneho ntituzadutenga umuntu azayitenga wenyine tuwe wenyine tuwavuze ngo hari abantu muzamuhuruka mwita pasiteri ngaba barahari aho iyo umuntu nawe yakoze ikibi cya kibi yakoze cyonyine kiza kimutenga tukaza bwa kabiri twebwe tukaza gutangaza gusa kubwira abantu kuriya muntu atenze ngo ariko ntabwo tuzatuza kuba muhagarika turi abakabiri icyaha cyonyine kiza kimuhagarika iwe yarabanje kwihagarika yaritenze kuko yakoze ikibi ubwo kwitenga ni ijambo ry'igiswahili ni kujitenga kwishira ku ruhande iyo umuntu yarasanzwe ari mu mustari guke wenyine akitenga akikura muri wa murongo ariko agenderamo hamwe nabandi akaja ku ruhande agakuramo bateri bamuhamagara ndicemo kujya bayitenze noneho twe tukazaga kaza kumubwiraga ngo witenze kabwira abandi ngo mwabonye kuri yayitenze ndimwongere kwemera ko bahameza kuko hari igihe agenda ari umuyobozi wabo yitenga ari umuyobozi wabo tukaza kubwira abantu basigaye yarayoboye ngo uyu muntu warubari imbere yaritenze ndakimukiri kumwe inzira timo mukurikire kubera ko n'ubundi byose ni bibiri niba pasiteri yari hari reka dutange urwo rugero rwumvikana niba pasiteri yari hari imbere y'abantu agasambana ubwo ababwiye abakristo bose ngo mundebereho ibyo nkora ibyo namwe muzoza muko turabakira cyangwa twamaze no kubakira aya ni uriya twakira kabisa muze kutwakira batababisha abo tugiye kwakira naba ariko wowe twari twakwakiriye ubusanzwe se mumeze mute basore ndi kubona kuri kamera nubwo mutaribwira abantu mumeze mute se ni ukuri nta kibazo dufite turashima imana kuko wabivuze hari ubungubu hari abafite ibibazo bitandukanye ariko twe kuba tugihumeka umwuka w'abazima
turashima imana nta kibazo ngo no ya kubatabazi babita harababonye ubwa mbere cyangwa nubwo basanzwe babaza ariko nubundi bashobora kwibaza ngo saba abantu turi kumwe nibande ku bantu batabazi babita bande mutwibwire nyine kugira ngo dutangize ikiganiro cyacu nitwa Pastor Mategera Orero umurimo w'Imana muri Unity of the Church ni kanisa ryanyu Nanje ndi Pastor Eto nanje ndi umukozi w'Imana kuri ritorero ryanyu ikanisa se mwafunguye ikanisa ryari ya nagira ngo abadukurikiranye bashe kumenya iryo kanisa ryanyu mwari funguye ryari se iryo kanisa rimaze kimyaka ngi ne gucya cangwe ingahe nibwo twarifunguye kuva ubwo kugeza none korera kora imirimo y'umwami Yesu igitekerezo cavuye cyo gufungura ikanisa nk'iryo rya Unity yitekerezo na bakristo bacu bakizanye nibo baduteye gufungura itorero cyangwa byari mu muhamagaro wanyu turetse nabo bakristo bakristo ndakeka ko mwababonye nyuma yo kugira igitekerezo ndavuga igihe cyaje nyine cyagerezo cyaje kivuye ku bakristo bakristo mutari mwabona ibi dukora byavuye mu byari bihari bisanzwe bikogo hari intege nke zaduteye gukora ibyo tuye dukora tuye dushaka tugahana tugatesha ya yoni soroganye guhana no gutesha no guhugura nawe nyimo nabikoresheje ubundi mwari mufite igiterane numva cyane cyane mushaka kubibwira abantu guhana gutesha no guhugura iyo ni ndatekereza nka risoroga yanyu cyane mwari yandikishe se nundi muntu yoza nta nazayitirire mwara yandikishije se iranditse cyane mu mategeko dutabo cy'amategeko no muri bibiri irahari no muri bibiri iranditse Unity of the Church amazina yanyu sinzi nko mwabashe kuyatubwira na arandi ni Unity gusa aho niho tubarizwa na iyo ni izina ryiza cyane mwahuye gute murabasore babiri ndatekereza ko sinzi niba mwaravuye mu muhano umwe mwaje guhura gute cyangwa guhuza igitekerezo cyane kwanza ntabwo turi abasore turi abagabo abasore ni abantu batarashitse abasore bazashaka kumera nk'abahungu ni abantu batarashaka umusore ni umuntu utarashaka w'ingaragu nawe twe turi abagabo twarashikije ya tugira aho turaza no kubigarukaho ukuntu umuntu arashobora gutandukanya umusore n'umugabo ariko mwaje guhura gute mwabagabo umwe none dukoresha abagabo mwabagabo mwaje guhura gute twahuriye muri Kongo iwacu muri Kongo ku masomo turabana muri kampisi zo mu Mushasha tuvayo turi mu kino muri Kenya turabana kugeza dushikije kugeza no mawazaje kugeza dutangiye kuyakora kugeza ubunyi nirukanza ariko ya mukibagoma ndatekereza nk'igitekerezo cyo gukora Unity of the Church cyaziye hano ndatekereza no muri Kenya mukibagoma mwari mufite ibihe bitekerezo tukibigoma twari dufite n'ubundi ubundi bw'umuntu azabyibuka akabitekereza n'ubundi kubera ko twari tubana hari ibintu byinshi twazaga dukora bishaka gusa n'ibi bihe mwakoraga bishaka gusa nk'ibi nyine kugira ngo abakunze ibingibi twa igitekerezo cyo kuja hano muri rino kanisa ryanyu caziye hano ariko nanone ibyo tuza tunenga hano nibyo dutesha nibyo tugaya n'ubundi gihe twahuye gihe Imana yaduhurije twazaga tubikora ariko tukabikorera ahandi hatari hano ni ukuvuga mu majambo make twabishyize mu bikorwa hano byaratangiye kera kuko igihe twahuye ibi bintu Imana yahise itukonekita kuri ibi bintu byavuye mu masengesho se barabahanuriye ndashaka umukunzi wacu mbese ubakunda amenyaho igitekerezo cyavuye n'ukuntu mwahuye abantu cyane cyane bene wacu bazi ko ikintu cyiza swat uwo kirota
cyangwa bakaguhanura guhanurira yoza akaguhanurira cyangwa undi muntu akaza akikubwira ariko no gutekereza neza ubuhanu nabwo n'ishuri rw'Imana ushobora gusoma bibiliya ugakuramo ikintu ngiki ushobora gutekereza ugakuramo ikintu ngiki mwabanaga ndavuga muri kare kimwe cyangwa mu ikanisa rimwe cyangwa mwabanye ku kigo kimwe ni gute nyine kugira ngo ibyo byose twarabibanyemo mwabanye mu ikanisa twabanye mu nzu twabanye ku masomo twabanye ku isahani twasangiye umunsi ibintu byose n'ubukeje n'ubitetse tukiraho nanone muri ubwo buzima turinjira muri unit ukuntu yafunguye cyangwa igihe ukuntu byagiye bikomera kugeza n'uyu munsi murabwiye ngo mwabanye muri foyer kwakunda abantu babana muri foyer natwe twazibayemo akabamo nko gukoroganamo gakeya mwigeze mukorogana muri foyer cyangwa byibuze umwe yigeza buri faranga ndakavuga ati ni wowe uzinjanye mwabanyemo muho ubuzima muri foyer twabanye tuziranye tuzi twese ko ibintu bijanye no guteka ku rugero uyu azabikora kandi neza ya nubwo abamwe bashobora gushika mu nzu mbere bataranateka iyaje ntashobora kuvuga ngo kubera iki mutatetse hari ukuntu nyine umuntu aza abikora byoroheje muri we yabishoboye abikunze nawe yara akabazi ngo ndasanga amasahani n'amasafuriya byogeje n'inzi koropse wenda icyo batakoze ni uguteka ariko naje ibi babikoze naje note nokora n'ibiriya bindi bisigaye mbese mwabanye mu bwumvikana abone mu bwumvikana ndatekereza ko umwe iyo yaburaga nk'ifaranga ndavuga iziba zitarashika ndatekereza mwamutegemeye ruguru nta kazi mwari mufite undi yaramufasha bikagenda neza bisanzwe rwose byari bisanzwe mu buzima bw'ishuri niba uyu nguyu afite amafaranga uyu munsi we yigeze no gukora yigeze no kugira akazi yigeze kugira akazi aho mwari muri akazi azana amafaranga ayo yakoreye yose akayazana tukayarya naje n'abamfite ayaje akayazana tukayasangira byari bisanzwe agashirira rimwe adeni ngo aya ngo nakoresheje ngo nagiye mu ideni ry'iwacu amafaranga igihe yazaga yazana tukazaga tuyajya agashira haza yabamesha agashira mwari mubanye igikundi kibashira twari tubanye nk'abavandimwe yose yashira tukica nkuko tukaja gushaka tugashaka duhuna mu yandi mafoyi yari yegereye aho hafa twahabura tukaza tukaryama tugaseka gusa tugasenga tukaryama twabuze muba muri ubwo buzima bwo kubana kugeza igihe mutandukana nta gukorogana kwahabaye ntakumva nibuka cyangwa muragurisha abakozi bacu iyo ngiyo tuba dutekereza ubu nyine ko ari training Imana ariko iducishamo ubwo buzima bwose twarimo kwari ukugira nyine ngo dukomeze tumenyane cyane bizadufashe gukora ubu nyine igitekerezo kiraza cyo kuvuga ngo mwimukire ino ninde waje mbere ya mugenzi wiwe kugira ngo aze ino muri Kenya ndatekereza nk'uno munsi ariho mubarizwa ninde wazanye icyo gitekerezo cyo kugenda wa mbere akavuga atereka ngende muri Kenya twarazanye twembi mu mudugu aho noneho muratubesha gutobesha gutegurira sinzi nibuka kombesha kimwobesha kapfikanisa twageze igitekerezo umunsi umwe dupanga igihe umunsi umwe tegereza ifaranga ziraboneka z'amatike tuhagurukira umunsi umwe turara aha twagiye turara twese turarana mu nzira twaciye kugeza duhurutse hano turabana mu nzu muri fayi imizi myinshi hano twabaye tuvuze ngo umwe nabagiye aho ndagiye ahadushikije ariko turaca abantu dore n'uyu munsi turi kumwe n'uyu munsi mbasanze muri kumwe burya abantu ntabwo babana abantu babana mu bitekerezo kuruta kubana ko mu mazu ndetse bizabirenga kubana mukabana namo bishatse kuvuga iki nawe ahangaha bishatse kuvuga kubana kubana mushobora kubana n'umuntu mutanahuje kandi mukabana yes ariko hakaba umubana namo ntacyo muza mupfa distance yawe mutuye ntifite ikibazo iyo tubana namo nawe nubwo naba ntuye Mombasa tubana namo tuza dusa n'abakorana buri munsi dukorabora nk'ababana ku buryo
ushobora kugira umuturanyi hano hanze mubana ariko mutabana na muto musaba n'imboga kandi ari hano ariko ukazinsaba ndi Mombasa Mombasa kubatahazi ni kure ndabwo wegereye hano twicaye inko muvuga ibintu bikomeye wa muntu mfite inyigisho nziza cyane niko hawe mfite inyigisho nziza cyane kubera amagambo muri kuvuga ndatekereza ko bakunzi bacu nawo nabantu bumva cyane bayumve kubana biratandukanye no kubana namo hari ingo nyinshi zibana bagashakana bamara bakabana gusa niyo mpamvu baza bashwana ariko iyo babana namo bizabyoroha kuba kubana abantu barabanza bakabana namo bakabona kubana ariko iyo babana batabana namo nta kugasho nagashe isha bakunzi bacu ndabizi nko baza kugazura ayo magambo na magambo akomeye cyane icyo giye byari ryari ha icyo giye twa muza hano mugera hano kugira ngo twinjire mu buzima bwa Unity of the Church hano twahageze 2016 mona mugeze na Europe murano mazumaremare mutambuka busi yagabwira ati tugeza aha mwinjira muri uno muri musoce modoka muni bizubirebire mutari muzi na Nairobi bantu bazaga bayumva ahantu usande se kuri kamambiri handi se mu Madrid ni Kenya cyangwa ku mupanga ahantu handi se mu Madrid na Nairobi Kenya nibyo niyo twazaga tubonera na Nairobi na Kenya ku ahantu uzanditse gusa none tubona turayigereye Icyo gese mwari mufite umuntu musanze mwari mufite umuntu uje kubatega byari bimeze gute nyine mu magambo make Ndaje uzaze kuntega baje no kudutega duhitira iwabo baduha amaherekezo kugeza umunsi badushingiye tubabaga mwabanje nko kubana se mu gihe mwashitse hano Nairobi kinini cyane imyaka hafi nk'itatu tubana mu nzu ndumva ubushuti bwanyu buta gusa abantu babona hano hafa mwashikije ndarashitse tubona kuja mu nzu zibiri ariko hano Nairobi twarabanye aha Nairobi mwarabanye nubundi twari mu buzima bwanyu ukuntu mwagiye mwahuye n'ahantu mwagiye mubana ndatekereza nk'hano Nairobi muvuga ko mwaje gutandukana mushakanye mbese umwe ashatse undi ashatse sorry muranyihanganiraho ninde washatse mbere muri mwe nyine ndavuga hagati ya Unity nyine hagati muri mwembe ninde washatse abaye tuvuze ngo reka mbaze shitse arebe uko ndere ko bimbe birakunda uyu wacu yaranyambariye mu bukwe ni we wari ushinzwe ibintu byose hafi ya byose umuhezi inshingano ni wari kumubyeyi kimwe nuko waziheza na murumuna wawe yaje kuba bahari ni we wari byose yari umubyeyi akaba murumuna wanje akaba byose inshingano yari yambaye yari garisodo nayo ariko akaza abanza akavamo akaja kureba ku bindi bintu iriya byaciyemo agasura ahagaruka akicara mbega ubushuti ngomare ndamubwira ati ibintu byaciyemo nawe uca mugashita bibiri iravanga umushake muzabona turashitsa turabona murabona nawe turatubuye ngo buce nawe arashitsa ubu turashima Imana dufite abagore babiri n'abana batanu ubwo batabyumvishe neza nta bagore babiri kuri umwe Unity kugira ngo mukorane ikiganiro biragoye abagore babiri n'abana batanu twembi muri muhuza none turita abahungu batatu n'inkumi zibiri n'abakobwa babiri n'abanyina babiri ni ukuvuga ngo uwawe batabyumva neza uwiwe abana bawe bangahe abana babiri cyangwa nuko wabimenye turashima Imana ko yabubakiye n'abatarubaka mwabaye icyizere niko kwiza abe na kamera abandi ko ndabona atarashitse nguyu hano ntarashitse agenda ashitse ni ibintu bisanzwe urashaka
ni nawo boneramo numugisha niko nzo cyane mu rugo habimigisha uzuza numugore wa mushitsa akazana umugisha wiye asanga yavuka giho umwana aho yavuka gibindi bikabashira ihinde twabanyishye twihute cyane dufite ibintu byinshi byo kubabaza nubwo dubasanze ahantu nyine hano mu rugo iwanyu ya ariko nanone dufite ibintu byinshi byo kubabaza bitewe n'ibintu tugenda tubona mukora ico gihe natura murabyara mwarashatse murakora nyina utuzi dusanzwe haza igitekerezo yego haza igitekerezo kivuga ngo dukorere imana muri ubu buryo ikanisa rirashingwa kanisa turatureba ikibanza turebe ikibanza hano hasi turakibura muzangu akagacaka gahuga ngaho urayagwa imivu yatemba byose byagurijya kabiraguye mubona ibintu byo gutwika amafuru biragoye abani bibyo mu cyangwa mukuba kanona abakristo bakagwirira bacha bakuzura rya kanisa bikaba ngombwa ko musenye hajye mukaja kubaka hano ubona ni depense tubona ni depense turabanga reka twubaka kanisa hano ahiwanyu niho garishije turi iwanyu taramenye nawe hano kandi gushinga kanisa hamwe abantu bose ntibori kwigwa ntibori kwigwa ngo reka twubake ngo haje usengera no yoje nje no zo kwakwiko ntante byanjirimo hari wiyawe hari nkiyawe hari usenge ari kwanga umuntu wese arice kandi arakwiriwe ndo rukuntu wisanga ndo rukuntu wisazuye wa nuko ikanisa mu mvugo atereka dushinge ikanisa ry'abantu bose ry'abantu bose bicare bakwigwe parangwirinwe n'ijya barunaka n'ijya barunaka kandi mu gusanga ngo ikanisa muragenda muravuga tereka tujyandika unit of the church ubumwe bw'itorero apana bw'amatorero bw'itorero kuri ko bitabaye umwe bw'amatorero menshi yaragize niyo gatwanze katwo twagize itorero Kuti bavandimwe bafite amagambo akomeye ariko nano ndabizi nkomuza gusobanukirwa igitekerezo cavuye nubwo ndaza kumva ibitekerezo ariko igitekerezo cavuye mwarazutse mbona nkari ngombwa mushinge ikanisa mbese ikanisa yitwa Unit of the Church zavuye mu bitekerezo byiza twaye tuganira turaganira ku murimo w'Imana dushingiye kuri byose biri mu kuba dusanga hari amakanisa menshi nkayo waruvuze ngo se ngo gutuma tutarigize ngo Unit of the Churches amakanisa menshi niyo afite ibibazo akwiriye kuba ikanisa rimwe bagasengera henshi hatandukanye ariko ari rimwe kuko n'umubiri wa Kristo n'umwe itorero rigereranywa n'umubiri wa Kristo no iyo uvuze ngo amakanisa ni menshi waba bishatse kuvuga ko imibiri ya Kristo hari imibiri ya Kristo ibyo gato twaje guhakana twaje kubyangiza nico cyatumye twafunguye ikanisa ryawe yo kugwira ngo umubiri ni umwe Kristo ya mwazanye umuvuno wanyu ndavuga ngo ni umuvuno kuko ni ibintu bitari bimenyerewe mu makanisa kubera ko nanjye ndi umwe mu bantu basenga ntitwari tumenyerewe kubwiga ukuri ari ukuri tubwibwa batubwira bakadusha be ariko mwe mwazanye umuvuno wanyu wo kugira ngo muvuge ukuri nase kiraza a b baza kababwira a bagasiga b bavuze b nase na d turaje na d tuzoshika kuri z ijo bintu byavuye naki ntuzasigire ndayindu ijo bintu mbese byavuye mwatinyutse gute nge ndabanza mbaze byatinyutse gute nyumuka nibavuze ibyanditswe nizo bizaba utumuga ngo yivuze a ugasika b bari abantu basize mu bubata mu bacakara birizwe ngo nimumenye ukuri kuzaba batura ni mumenya ana benase kugeza kuri z muzabatuka ariko ni batubwira agus bagasiga b nuko bafunga kubazitira nta kuri kuba gushakwa kuvuga ayaye kandi yubwiye umuntu a ugasiga b wa muntu azayumva kuyisize agaceceka iyo ngubwiye ukuri ariko nkagira ukundi nsiga zambibona
mfite kubwenge bungana n'ubwawe hajya wahisha ikamenya neza hajya wahisha kuko icyatumye icagufashije kuwahisha nanje zakimfasha kuwahishura amenya ibyo wasize amenya ko hari be kandi nkamenya ko byutayimbwiye mwe muravuga ngo reka tuze tuvuge a b tugeze kuri z murabikora birabakundira cyangwa mwaje guhura n'intambara nizo nagira ngo twinjiremo muri ibyo bintu mwagiye muhura nazo imbogamizi mwaje guhura n'intambara se mutangiye kuvuga iyo be basigaga na se kugeza kuri z cyangwa mwasanze ari ibintu bimenyerewe kubwiriza abantu bamenyerewe guhabwa amata gusa ubonaho kabazanira tukabazanira umutsi mukomeye kuko wokeje uriho byabintu byose byabyahiye bwa ukomere bwa nta mata azabanza gakomereka hano bwaca karakawuka gaca karwagakunda wa mutsima kandi kuriya izo ntambara waruvuze ntizobura ariko ukuri ko nyine rikuba kuri imbere kandi kugira sinamakosa ukuri ukuri iyo wakuvuze kuza guhita kuje imbere yawe kwama gutora umupango genda gutema gutya uzuza gusugasanga niko kuza kugwanirira no gutema umukero abandi bakenda bamana genda gutemura ugasanga kwahurutse ku muzuzu mwe muratinyuka imbere y'abandavuga abashumba bakina abandi bose n'abakristo benshi cyane muravuga ngo reka dushire ukuri kwacu hanze twakundwa tutakundwa ico twe ico mwaramuganije kwari kuvuga ukuri muri uko kuri muvuga mugendera kuki ku jambo mugendera ku byanditswe mugendera ku byo mubona n'iki cyane mugendera mwa mwishingikirije kugira ngo muvuge uko kuri tubigenderaho byose ariko duhe twishingikirize ijambo ry'Imana twabigenderaho byose ijambo ry'Imana niyo nkingi kandi habamo n'ibyikigihe wayivuga ngo hari ngo ribyo muwa byose wayivuga byose biba mu byanditswe byose biba mu byanditswe ibyabaye biri mu byanditswe byabayeho bitari kandi bitari muri bibiri Intambara mwagize muri gukora irivuga butumwa ryanyu na rekana gite ivuga butumwa cyangwa irikanisa ryanyu rigishingwa nkize intambara mwahuye nazo intambara se nozi kukundi twagumye kuzitsinda intambara zo intambara ndizobura ariko kandi intambara ntabwo zo dugiraho imbaraga cyane ngo ziruta intego yego intambara ariko izo ntambara ntacyo zo dutwara kubera ko dufite intego mwe mwari mufite icyo mushaka kugeraho cyangwa kwigisha ariko nanone muhura n'izo ntambara yego mubona ko ziba zoroshe cyane ugereranyije n'intego itera gukora bya bintu twari gucika intege cyane kuko izo ntambara zari zikomeye iyo zija gusanga nta ntego dufite ariko biza byikubita kuri ya nzu bikidunda bigasanga intego irakomeye kubirusha byubatse ku rutare ya mwaje muvuga ndagenda nkurikiza n'ibyo mbona muri commentaire cyangwa se ndi ibintu byinshi nanje n'ibyo mbona ariko mwaje muvuga mugatinyuka mukavuga ati pasteur wewe reka kubwiriza ibi bintu uri kubwiriza ishyira abakristo muri uno murongo nubwo mutatinyuka kuvuga izina ryiwe ngo nuyu runaka ariko hari ibimenyetso mugenda mukoresha umuntu akiyumva neza icyo gihe bari abapasiteri bakomeye cyangwa se bari ababishopu abapotre abaki reka tureke kuvuga title bari bafite umuntu wese mwabwiraga nta ntangaruka ashobora kubateza ngo abe yabavuga ngo ndabafungisha cyangwa abakore n'ibindi twebwe nta muntu twazaga tubwira twazaga tubwira abantu abakristo bibiliya iyo icanditswe iyo canditswe kiba cyandikiwe umuntu umwe kiba cyandikiwe abantu bose imbogamizi muri zimwe twazaga tubwira nuko twabwirizaga umuntu aho kumva ko ijambo ry'Imana rimutsinze ngo atsindwe ahindukire akazana mashini ganagahagara hari agatangira kuturasa no kudufima kora abapasiteri bazaga badufima bigeze kudufima akavuga ngo mwambwiye ngo nije mwaza mubwira tuwavuze mu ntabwo twigeze tuvuga izina ako kantu ibyo ibyo ibintu byo ntabwo nubishije ntaryo ndumva kumva izina ryiwe mu bibi yakoze agumva mu izina neza kama yumva turasa n'abantu bavuze ngo Cedric agahita yiyumva imirimo ye mibi akiyumva akaza ngo mwaza mumvuga
mutigeze muvuga izina ryawe imirimo ga ni iwe ni izi mu imirimo ga yo niyo zina kuri ukunda abo yitwa uko yitwa imuhira yitwa imuhira pro bitewe nibyo ukora bitewe nibyo ukora windi byikogwa nibyo bikwita izina dufite ingorane za pasteli barimo kubita pasteli ariko atari izina rye akana kubita abandi mitwe ngo bamwite pasteli uze gufima umuntu ngo nyita pasteli biragoye ni ngo ubu nyine tugafata umuntu wano hanze tugatumwita ngo akora imuhira pro kandi ntayizi ntaza amakuru yayo ni wowe ikora turi pasteli nta makuru y'aba pasteli uzi nta muhamagaro ariko bakwise pasteli ni ngo gutangira ubu nyine ngo umuntu dufatiye aha hanze ngo dutangire tuvuge ngo ni imuhira pro kandi imuhira pro tuzi ko ari wowe kwese watuvuga ngo umuntu bazabaje kumusengera wa munsi asanganwe izina ry'upasteli nibikogwa byo byagipasteli izina ry'igipasteli ni rimo iri kwi bakwita pasteli baje gukonfirima nzabiko gusanzu usanzu ariko iyo utabifite ukaza kumfima ngo nkwite ni kibazo uzamfima nunde nabarya n'intambara nyinshi twagize niza ba pasteli bigize biyise batiswe batiswe batagimirimo yabize batagizwe nibikogo ndabize ubugwana ngo bakwite muhira pro kandi uhaguruka ngo kandi bo nyine ko ndibona ko ndiwe uriye ndi ufite umuntu ngo ayaye ti wo umuntu ngo muze munyita ngo ngi muhira pro ubu mwahindura izina ne Unit of the Church kubera ko bababonamo umwe ko bakanisa muze munyita Unit of the Church ayaye ikanisa ryabo Barabizi ko ni unity ndundu barabizi rero nkundi muntu gusanzwe utari umukristo wa hano akaza akavuga ngo muze munyita umukristo wa hano muze munyita pasteli mbere yo kuba pasteli urabanza mbere yo gusengerwa urabanza ukaba ugashaka imirimo biroroshye cyane kukukonfirima wari usanzwe mu kazi biroroshye cyane kuguha akazi ko gufotora usanganwe kamera uzufotora biroroshye kuguha akazi muno muri unit ngo uzoze udufotora kubera ko tuzi kuza ufotora biroroshye kukwita pasteri nta bantu uzi bazabita ba pasteri batarasengerwa barahari benshi ndabazi ni imirimo ya nizaga gutuma babita ko batarabasengera ngo ni imirimo nanjye nzambita benshi ariko harabo barabaza bita ko utubita ko wewe utarabitako bitewe ko iryo zina batara batararikorera nta mirimo iri baraba aba pasteli mu buzima busanzwe ese kurumva wa ndiyo ko bari kubyumva ko warumva baza warumva kuri azame iyo umuntu ayumva nuko azamera ukumeze neza musanga ndavuga ko mu karere mwari muri mu ntabwo twabihisha aha gidurai musanga harimo ico gihe ndatekereza igihe mwaje nka unity harimo ibintu byinshi byo gucikamo amakanisa ukumva ngo iryacitsemo nico gihe hari ubucafu bwinshi cyane aricira kirenze icyo gihe byari bihari ariko bari n'abari kubavuga bavuga ngo twabikoze kubera ibyo naje ntavugize ne ndatekereza nko nanatekereze ko hari kanisa ryari maze kuva muri indi gutya baravuga ngo bagutse namo baye bavana namo oye ntibaba bagutse tibasura sokwaguka babagi kura no gutoroka babatorotse mwenda burara kimushigiye kimu ndavuye mu ikanisa akaja muri ingi taba yagutse none usansibiriza abantu ngo muze munsange muri uri yo hakoruwe bari kubandi ambari kirara we hari kirara uri kirara nimba warabikoze ibyo ngivyo kwaguka twarabivuze inshuro nyinshi nkubwiriza umukristo umwe agakizwa kakira umwami Yesu ikanisa riba ryagutse apana giwanyu yo mwijuru iyo gazi ngo kwaguka ku ikanisa ryabo no kugura sentence ngo cyangwa ngo ngukwi mu Kristo kwiga cyangwa undi mu Kristo ngo yirubuye mwavuye muri mwa mwabaye benshi gusa mwa mwabaye benshi gusa ari ku kanisa ziri bajyaguka gereza abagiye kongera undi muntu kugitabo munsi iyo njya waruheka ariko ikanisa ziri bajyagutse yego kera dat ni tarege za taka twakomeza ikanisa ryaguka mu gihe umukristo umwe yemeye umwami Yesu agakizwa aho yaba ari hose
hapana hano iwanyu hapana mwikanisa ryanyu cyo gikanisa ribajyagutse naye ibindi nuko iyongera gusa ibindi nuko iyongera ibindi nuko kugura amatara mwikanisa mukayashiramo umwe mukabyita ko ryagutse aya Yesu kwa kugira abacuranzi bangaye na za mixeri uko siko kwa Yesu kwa ko no gutera imbere no gutera imbere gusa mwe kintu mwaje muvuga ndatekereza ko ari kwa kundi gushira hamwe bagakorera hamwe ubona ko bene wacu ndavuga muri bene bacu cyane ko mu makanisa nanjye nyabamo ubona batashura kuva ahantu bari nimba teke afite nuwo muhamagaro cyangwa se yumva yokura yofungura kanisa ngabe yova ahantu are aje kurifungura kure ahubwo arifungura hafi iri yagakure ntababyarabe bahari iri yakure ntabanyirase kure ntamusengeneza aho hari ari amazani ruhande rwa hahandi afata itiyo kurumva itiyo wa afata itiyo ayicishe mu gisenge timwe ugatuhuta ari ntamvuga gusirimba agupompe gutye akujane muri giye ajyane mu giye nibaja mu nama y'ubukwe bwa mushiki wawe inama nirangire yamba babwira ati mwe mwitonze gato mfite divere dufite kabisa kanisa message zize message twiriya hirya no hicika aba mutume kuri baso bari ruguru baze muzahitire hano nibyo ngo harabe mukuzana uretse n'ibyo z'umuvukano ngo twigeze tubana aha n'abasuhuranye twariganye twabanye mu biraro ngo none ngo ngwino ngaze wacu sigeze kurari wanyu rimwe ngo zisuruye umwasaga mwara dutije kama mutwa kwa mumuja mukabona iyo nzira n'ibintu ndatekereza ngo ari ibintu babaje cyane ningo gufata ubwatsi busaka ino nzu ukabukuraho ukaja kubusakaza inzu yawe amari vurikaga mvurikagwa mukaza munyagirwa muno ibo bishaye muyandi magambo ngiraho ntidutinde nkwiba nokwiba no kuvuga ngo amakanisa menshi katureke pointing iri kanisa iyo ko barajyumva ariko amakanisa menshi bagiye bibamukunda bari bagije ibo barafite abakristo babibanye kandi abakristo bakishijwe kuko saba pagani kubera iki abo pasteri abayobozi bacu b'amakanisa batabibwiriza imbere nk'uko umwe mubikora ariko bamara kugenda ukumva ngo bagiye bagize kujya wari wagize bibiri yaravuze ngo urugero wagerejemo mugenzi wawe nawe ni kuzagenzerezwa wowe uzoca mwikanisa ry'abandi nibaca mwirya uvuge ngo bahubutse bagenze nabi bakurebe kujya wazugira baza bareba ngo buce nabigiye kigere nabo barasohoka barasiga isabune baragenda niwaciye mu ikanisa ry'abandi rimaze gufata neza worship team imaze kumera neza sibwo wagiyewa wagize ngo pasiteri wajya ati yababaye yarababaye ukubabaye none ijyaho ryacitsemo niko wababaje abandi barinze nawe ngo nawe barinze aba nawe hariya yagiye nawe rizacikamo barinze gusa ngo rifate barinze ngo ritangire rifate bazamabisiga bamuse yobura impamvu tiyobura kandi giteye ubwoba nyine muri kubivuga nk'abyumva nta kanisa ndabona ricikamo cyangwa giyo nkora kuri indi umwaka ushireze utaritaraye bibiliya ibeshe bibiliya yagabigiye kubeshaka yaravuze ngo uko wagenze aho wateye mu ijuru bizogera ni hano umwagano muri Kenya Kenya gani iwanyu Kenya gawe wari ubize ngo ni hano giturane Kenya ni iwanyu niko bizogera turihuta cyane bihute ya unit mwagiye ndatekereza ko naringiye kubyita ngo ni gura n'ibibazo byinshi muri uno mwamagaro mufite mugiye nyine mutangiye kuvugisha kuri nubundi niho haje saga nyinshi reka nzita ngo ni saga ni hiya ni kibazo byagiye biza uki hagiye havuka none biremereye bwakeye none ikanisa gibwe mu Burundi bwakeye none pasere ni urukikishije umwana bwakeye none pasere ni usenyera runo rugo izo bintu pasere ntibari mu kubyumva ngo hari kanisa ryaje rishaka kuvugisha kuri rifite umurongo wo kubwiza ukuri abantu kugira ngo byibuze bareke kurindira mu nzira zibi sezo wavuze ngo kuri tuza kuryana nimba ari abantu ako si bibiri
Ako wavuze gutyo nawe ni intumwanga yavugishije ukuri. Kuza kuryana cyane. Aruza umva ko wenda ijambo twavuze ari ukuri. Ariko aho guhindukira ngo akosore. Bamwe nibo bazabaza kudufima. Abandi bakabyita indi nyito kugira ngo uburemere bwabyo bugabanuke boroherwe akabyita ngo nabakometie kugira ngo yoroherwe ntabihiye imbaraga zabyo ariko yabari kafu yabari abaho ubuha ushaka gusese ni kafu gusubwa ushiraho kugira ngo ubonaho wihisha ariko ukabyita komedi kugira ngo ubonaho wihisha ariko yuri mu wawe wewe ariko yuri mu wawe wiroroshe nawe kwazimije amata wese we ukirenge kandi kugukandagira Bitangaje. Oyaye uzi uzako uri mu mustar ibuha ukora imana ikuri igushigiki ndakindi kibazo ya ndatekereza ko hari ibintu byinshi tubabaza nubwo iminota iri kugenda idusiga irasiruga yanyu mugira ngo gutesha guhana no guhugura gutesha guhana no guhugura hari ahantu ntigize nsengera turi kumwe namwe ya numva umuntu aravuze ngo na washa mufite bwo gutesha ndamwibuka ya uriya muntu rira jambo yavuze mwaryakire gute nibijya abantu bazasoma bibiliya kuri iyo wasoma bibiliya ni wowe ubihaye ibwira kandi ibihaye kubwira ngo kwaza wowe ubihindukeho hanyuma ubibwire n'abandi ntabwo nta hantu bibiliya zivuga ngo ibingibi n'ibyo abapasiteri ibi n'iby'ababishopu ibi n'iby'abapotere apotere ni uzobwiriza aha ntabwo evangelisite azahabwiriza ntabwo bibiliya igabuye oya ye ijambo rivuga ngo uteshe uhane uhugure n'iryo umuntu urisoma warisomye akarihabwa akaribwiriza uribwiriza urisomye gutya ni ukwe kandi dutesha dukoresheje ibyanditswe mukoresheje bibiliya rero ajyamo gutesha wanugure Pawulo yabwiye Timoteyo wagize ngo nijye abapasiteri gusa ryo kutubwira oya nawe nuvana urisome nubona umuntu wagenda nabo umuteshe umuhugure unamuhane Bibiliya yose bayo gusabwira ngo duteshe iduhane iduhugure. Ubushize mbere ukagukurikirana video yanyu numva hari amakanisa menshi mwagiye muhagarika hari abapasiteri mwagiye mutenga hari aba evangeliste hari aba Kristo. Ubwo basha mubahabwa nandi. Noneho tuzadutenga. Tuzadutenga. Umuntu azayitenga wenyine. Tuwo yine tuwavuze ngo hari abantu muzamuhuruka mwita pasiteri. Ngaba barahari aho iyo umuntu nawe yakoze ikibi cha kibi yakoze cyo nyine kiza kimutenga tukaza bwa kabiri wewe tukaza gutangaza kubwira abantu kuri ya mudatenze ngo ariko ntabwo tuzatuza kuba muhagarika turaba kabiri icyacho nyine kiza kimuhagarika iwe yarabanje kwiyaritenze kuko yakoze ikibi ubwo kwitenga ni ijambo ry'igiswahili ni kujitenga kwishira ku ruhande iyo umuntu yarasanzwe ari mu mustari gutye wenyine akitenga akikura muri wa murongo ariko agenderamo hamwe nabandi akaja ku ruhande agakuramo bateri bamuhamagara ndicemo kujya bayitenze noneho twe tukazaga kaza kumubwiraga ngo witenze akagira ngo kabwiraga abandi kabwira abandi ngo mwabonye kuri yayitenze ntimwongere kwemera ko bahameza kuko hari igihe agenda ari umuyobozi wabo yitenga ari umuyobozi wabo tukaza kubwira abantu basigaye yarayoboye ngo uyu muntu wari ubari imbere yaritenze ntakimukiri kumwe iyi nzira timo mukurikire
kubera ko n'ubundi byose ni bibiliya niba pasteli yari hari areka dutanga ugorogero bumvikana niba pasteli yari hari imbere y'abantu agasambana ubwo babwiye abakristo bose ngo mundebereho ibyo nkora ibyo nkora ibyo namwe muzoza mukora ico gihe rero turaza tukabwira abakristo ngo mwabonye aho pasteli yagiye mwabonye ibyo yatangiye ni mubireke siko kuri arahagaritse hariya yagiye siho kurumva ko ari twe tuba tumuteze Adamu na Eva umunsi Eva na Adamu bagira ubuto buke Yesu yarahije Imana yaraje isanga kera ngo bumve ibindi bahunze imirindi ya batega moto bararenguka ijya uruzitiro ari abantu bari mu Imana yabageze isanga kera biremeye ibicocero bakenyeye ibintu by'ibishishwa ngo bakwari bo bayize bitenga bwa mbere bumvise imirindi barahunga bamye bitenga Imana yaje kuhagera ivuga bijya byose yababwiye kera bari yari gukofi yaje kusa kubahana kubibi kera bari bamenye bakoze bahunze natwe nu ta muntu sadutenga ni wowe witenze kaza kubwira abantu ko kaza kubwira abantu ngo ntibagukurikire nawe ukavuga ngo nagutenze icyo gihe se ndekamzite kubatengurura se ku iyo eno kubatengurura kubatengurura bibajyare kuri mwebwe iyo umuntu aretse ikibi abayitenguruye no abagarutse ku musta nuko ndi tuba twamuteze kuko twabisobanuye wenda mu buryo bugize nubundi ni wowe witengurura urabona iyo muri ku murongo muhaye mugenda muri nk'abantu 200 muri ku musta rumwe araye imbere undi nyuma ku rugero akabuye kagaja mu kirato uzuja ku ruhande arusigara uzuja ko ku ruhande kugira ababa ari inyuma batambuke ukareba kuramo imigozi ukagakuramo kakabuye kagata ugafunga imirongo imigozi ugahita ujoy ine uzubanza ukandagira kumva ko katakeye kakurya umva ko kavuyemo neza twajoyininga ibyatse kuvuga iki angaje ukandagiye ugata uzagaruke ku murongo uzagaruke ku murongo singomba wose ngaruka iwanyu sino wa imuntu yakandagiye ibuye muri urukweto rukinjiramo nabandi baza bamubwira ngo wakandagiye ibuye aribwira kaza yibwira wenyine ariwe rero nawe iyo wakoze icyaha uzurinda ngo baze bakubwire uzuja ku ruhande kanje nkagu uzuja ku ruhande kakubona gitoroshi rya unitiriza ribona hose kagutenga kagutunga na gutenga kugira ngo hagarara kuramo icyo ugomba kuje imbere y'abantu ufite ibuye buringa urahagararaga abantu bose barahagarara yes kuko ni uri imbere nahagarara gukuramo ujyabo yatagiye kubara bari inyuma bose barahagarara ariko ku ruhande kuremo ibuye abandi bakomeze bagiye nico twatubwira umuntu ngo kuramo ibuye tubona mutenga ariko gutengura ntiturabibona ku muntu mwagaruye mbese babakunzi banyu cyangwa abafana banyu muze mubabwire ngo uyu muntu uyu munsi tubona ikiganiro nyuma uvuga ko umuntu ahagaritswe ariko ntiturabona ikiganiro muvuga ngo uyu muntu yagarutse nico tumaze kuvuga wenyine abari ku ruhande yakwibuye mu kirara azahita joine azahita ntago tumanze kandi tuba tumushize hari yakugira ngo ijambo gutenga umuntu ntabwo riba mu gihe wa muntu yanzwe ahubwo ni ukubisa abandi bukeya kugira ngo urugenze rudahagarara yaheke uzahita agaruka akajoininga agakomeza umustari mwazafashe se inkindi ngamba yo kuvuga ngo mugiye mutweretse nk'umuntu mwamuhagaritse tuza dusore tugutenguruka mugasore mukamutenguruka kugira ngo byibuze nimpura nawe zamenye nk'uno muntu wa muntu tuba tukwiye tumusuzuma abakiri mwiza abakiri hanacumbagira twambwira ngo ntiwuje imbere y'abandi twotinga udutinze mugenda tumurera gahoro gahoro abo twatenze bose turashaka ko tubasuzuma bari inyuma y'abandi ntibarasura ko bari abakristo ko baragira imbere bakabarinda kuko bari inyuma reka tuje ku kindi kintu turi mu rusengero twese yego nigute ushobora kumenya ngo uyu muntu ni umukristo uyu muntu si umukristo utuntu n'utundi twihuta cyane kugira ngo tugere ku musozo w'ikiganiro cyacu ni ku mbuto zabo ndahandi ni ku mbuto bera kuko ninga bose baba bisize amavuta baba zanavuga na parufe baba baziteye bose baba bahumura neza banaririmba neza bose baba buzuzwa ariko imbuto bera nizo n'akazirimo zitazi zigaragara uriwe ya ikaze ntiwamenye uri umukristo umumenya n'akazi rimwe ubuseraza mu rubyiruko ubuseraza murabwumva cyane bwamaze kugira mu itorero ubunye niho busigaye ngo buyoboye gute kubera ibihaye bihakorerwa ubuseraza ntagitsuri ntagitsuri abari bahagaze abari bahagaze barindaga itorero igitsure bagenderagaho cyarashize
nundi kwaguhana no gutesha no guhugura zaragabanutse mu matorero urubyiruko baserasa urubyiruko hariho na baseraza babasaza eh cyane umupasitori z'ubunyiri urubyiruko niko rumeze neza umusaza wese udatesha ngo ahane ahugure abari seraza nawe seraza mukuda kuko uko bangana kose kuko karatera ni we mutrena wa baseraza mwasaba abapasteri ko batangira guhagarika abantu kuko simberuka ko n'umuntu ba hano mbona kenshi umuntu hagarikwa yabomboye yatwite naho ngenda aho nsengera sindabibona okay ndireka ntegereje none babikora umunsi ndasengereka ndikuvuga gucyo bashobora no kubikora ku cumwiro ni ukubereka abantu badukureka abapasteri badatengwa kandi abantu bo bazi nk'ubakoze cyaha noneho pasteri arareba akabona wa muntu wakomeretse wagize igisebe niwe uzubishura wacumbagiye ntamubwire akamureka wa muntu agakirirana akamasura ka joining bafite ubwoba bwo kubwira abantu ngo kuko umuntu wakomeretse wenyine aba yabimenye ko yakomeretse si ngombwa ngo birwe bamubwire noneho akabura umubwira agacumbagurira abarezi mu buryo bw'uburere bubamwe gutatu hari abana barezwe neza bafite ababyeyi bazima hari n'abana uyu wacu arabyumva bafite abana bo turaza kugufasha ndurashitse hari abana bafite discipline barezwe bafite ababyeyi hari n'abana babuze indero hari abana babuze indero hari n'abigishijwe banga kumva barimo gutatu hari abigishijwe banga kumva hari n'abandi babuze ababigisha abo ni abakabiri hari n'abandi bigishijwe barumva kibakurikize se barumva barakurikira hari abana bafite discipline mu makanisa bareze bameze neza bintangarugero uzuba ngo uriya mwana warunaka kimwe n'amakanisa hari amakanisa yarezwe hari n'amakanisa yarera arayarezwe neza akaba nandi ya abuza barezi kandi ahayi abafite akaba nandi yabuza abayarera icyo gi arayoboye ariko nanone ndafite areze ariko kararere ba bandi rero waruvuze ngo abapasiteri bataza bahana ngo bateshe akabona umuntu akoze icyaha ndamutenze abari muri kategori y'umuntu uhaye urera ariko atabifitiye ubushobozi icyaha kibaho yabaye umurezi nawe atarabwo kurera kumva ko uwo muntu umurezi ya tarabwo kurera ariko kararere uwo mwana yomucutsa yomugeza yomutibura shora no kumutimba hafi nibajya rero rero batagite utazutenga wese uzubone koza ntari kore karatibura umwana icyaha kibagwa kuri indaho kuri pasteri umurezi cyane kibagwa ku murezi iyo umwana agatibuka ntabwo bakubita umwana aho gigasoka kikabagwa kuri wa wundi ufite inderonke igihe yarezwe akanga ya joining nubundi ni vice versa kuri bombi wowe utayurera ni wowe wagize abantu baseraza cyakabiri wewe warezwe ukavunira amatwi mu matwi ufite umuntu wayo kurera karakurera neza wazi karakubuza kujya igitaka ukanguka akirya karakubuza kujabura ukajabura uzashintoki kandi bazazikubita uwafite ikibazo ndumva mufite impunguro nziza kandi ibintu reka ngewe tuzadushimira abantu bagihari mumaze kugenda ndabizi ko sinatinya no kuvuga ngo mumaze kugenda tutazahutinyuka no kuvuga ngo bari abantu ngo bakora ibyo reka ngewe mbashimire mugihari mufite umurongo mwiza cyane ya kandi ibi bintu ndatekereza ko mwazakomeza mukabikorana ndetse mbese mukabikoraho amahugurwa cyangwa se mukiga cyane kugira ngo mumenye n'ibindi mutaca ejo nzoja ku masomo ejo nzasoma ejo kahe akazaka ejo na gatatu ndabyukira ku masomo saa tanu saa kumi n'imwe n'igice nzasoma muzaba mugiye gusoma kwiga ku bino bindi tubintu turimo tubimenye neza twafunguye amasomo bibiza avuga ngo abantu baje bapfuye bose kutamenya nicyo kuranga ibi twabimenya gute tutajya dusoma kibazo kindi hari abashobora gutinyuka bavuga ngo
mwigeze mu binabikomozaho twageze mu tuntu no tundi kugira ngo mbese turi hafi gusoza ikiganiro cyacu arabatinyuka bakavuga ngo abantu ngo ntango ni comedy bakora okay kandi bikavugwa n'abantu musa nk'amubwiza ukuri twebwe ico nacumvishije ico twaje gusanga ari amahoro masa arabaza twita abakomediyani arabaza twita abahungu gutyo gusa arabandi bazo batwita basera arabaza twita ibirara basera asa nandi tutomenya ariko ari umuhungu umwe y'Rwanda waririmbye aravuga ngo nimba ntari umwanditsi mwiza ngo ico ntakibazo cyo je mfa nabantu ico mfa nabantu nuko ijambo ryose ryanditse kuri ikaratasi urisoma n'ubutumwa burimo bukagera aho bugukora nimba seraza yovuga aya makuru niba ari kuba seraza baza bavuga niwe takibazo ako kandi ko no media ari kuba baza bavuga eh nevyo ni sa comedian mwiza cyane wewe usahumva wowe umva eh unyita ukeneye takibazo takibazo ufana amazi oya indaye ariko niba baseraza baza bavuga ngo mureke kugwanira mwika niba seraza gira bene zo mvuga seraza ndi seraza cyane nimba seraza yobwira umuntu ngo mureke gufungura amakarisa ya bene wanya atafite uwo seraza ndiwe ndiwe bazo bamunyita nimbi kubwira umuntu ngo uzureka gukinira kugatuti ari ugusetsa zasetsa bire eh cyane niba ruko bazabasetsa eh turabasetse no turabasekeza so umuntu atwita uko ashaka yego ariko umve message ariko banze umve ahantu ni kuzina hari nabandi bazaba twita ba pasteur barahari benshi abandi ngo ba apotre ntakibazo ndakibazo kazi namutakwe oya wewe gusa ico navuze wacuwarize ubutumwa twatanze haraho bwa gukoze nitukeneye nico ayigizi na gajyo birakureye ndumva twanasuriza kubera ubutumwa muvuze burimo message ikomeye asandi umuntu yakwita uko ashaka cyane ariko ngombwa n'ukumubwira icyo ugamije kumubwira yego ibindi byo bikazanye mutanga inama mu magambo make amagambo abiri amagambo ijambo rya mbere ni ukubwira urubyiruko ngo bumvire abashumba babo izo bategeka rwose bage kwita abashumba ngo ni abarozi ubwo babahaye discipline ijya kabiri n'ukubwira abacungaji bacu ngo muhane muteshe niko kazi kanyu tabindi nibyo ngizo seke makuzati tinajute rien akindi nongeraho nicu tutizanje nishimiye kubatumira kumwira pro kandi twishimiye ko mwakiriye ubutumire bwacu yego ya tunasaba nabantu gukora subscribe kwimuhira unit of the church aba nabantu bacu duhorana igihe cyose cyuti nibavandimwe ndasaba nko mwabashigikira ndatekereza ko araba bakunda sinza abo baherereye yaba bari mu bihugu twebwe tutazi namazina nko bibaho cyane ariko bazagira cyane bakabareba yego kubira ko abantu bamaze gukwira ahantu henshi cyane ya bifuza kugata abo bantu nababona gute mwatubwira social media zanyu mukoresha aho bashobora kubabona ndetse niba munagira niyo account number ya banki nkana yitanga isadaka kugira ngo nuri amukristo uri hariya harareka nkubyire nje yari umuvandimwe wanje mfite hariya ubushize yarambwiye ngo mama wiyo iyo agiye kuja mu kazi ngo mama we ngaramubwira ati usige unshiriye kuri rya kanisa ibyo twirwa nuko nukuri tishirira kuri rya kanisa ariyo twirwana nariyo hano iyo ni iriye kandi Ngiriya ngiriya no jya unit. Eh. Ati ni ubuge kuja mu kazi sigunshiriye hari. Sigunkinguriye kanisa. Eh. Ndebe abakristo baba buzuye. Barahari cyane. Aho bantu ndabizi ngo bari babakunda. Barahari cyane turabashimiye. Abo ngabo Imana ibaho umugisha. Arabo twatuvugana. Ariko nkawe ndi turavugana. Ariko turagushimiye cyane. Nubwo tutaravugana ariko. Turagushimiye cyane. Bashobora kubona kuze nimero nimba cyangwa kuri nimero cyangwa kuri mu WhatsApp kuma Twitter sinzi zose birahari. Platform mukoresha cyane. Kuma platform atandukanye zose bihari. Kuri YouTube munsi ibiganiro byacu bari nimero zacu dukoresha kuri WhatsApp. No kuri banki. Ya nimero.
keneye kohereza ubutunzi feza n'izahabu kozohereza zoshika muje kuri CV ngarati ayo ntacyo cyo kandi ushaka wenda na nimero yacu haba kutuvugisha aba no muwundi buryo wazibaza imuhira pro yazi kugezaho sinzi ko wenda kuzivuga hano ari ngombwa ariko si ngombwa cyane ariko ndatekereza ko hari abantu muri iki gihe ndatekereza bene wacu turi mvugira kuri bene wacu nabandi tuvugura urimi rumwe yego baba bifuza kwamamaza ibikorwa byabo muramamaza se cyangwa mukora ibintu gusa turamamaza cyane bakubari ibikorwa byiza biri positive muravyamamaza muravyamamaza bitangaje turarika abantu bakabijamo ka joininga yabara ibikorwa byose runaka byiza cyane abantu ni babagane mu bamamarize mufite na platform ziri kurebwa cyane andatekereza ko abantu mufite company muri hanze mushaka kumenyekanisha nubwo yo biri hanze mwe muri hano muri Kenya cyane no kwibwira umuntu uri Kentucky ndi wabo mukagira n'undi uri ahandi akagenda akareba ibikorwa bagashura nizo nizo company zabo cyane gose ya nshuti bavandimwe ndabashimiye kuba mwatwitabye nshimira n'abakunzi bacu badukunda tutaza muherereye dushimira n'abakunzi ba unit yego muzagenda mutubona kenshi turi kumwe n'aba bagabo turi kumwe cyane abantu banakore subscribe ku Mira Pro ba gukora sabu abantu benshi bazango ngo ko barasaba sabu ubucuruzi bw'ibiki sabu n'ukwirubura mwandi majambo mu rurimi wayo umva gukinyamurere n'ukwirubura n'ukwirubura ushobora kwiba uhoro hamagara imuhira Pro ngo nushire ikiganiro ngo umva ngo nyoherereza ngo mpa link ngo mumbe ka kantu kanda wowe kanda ku kantu uzusaba ushiraho azodashiraho wamubona notification ize akurikirana ibiganiro byose ukurikirana ibiganiro byose wowe ukagira ngo gukora sabu ukumva ari ikintu n'ukugira ngo uzone n'ukugira ngo nituzoza dutarama hano uzumenya amatara utubone ndaho bisa ndaho usabye uburenganzira ni uko gusa ari no wambiye ngo ngo uzabucanga ngo ya subscribe gacye ah uwo ngo wa subscribe bunguye ya turabashimiye asante murakoze namwe cyane kuba twabanye asante